muri Kenya rero murabizi hamaze iminsi hariyo imyigaragambyo myinshi bamwe batavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se n'abasanzwe ari abayoboke rero bishyaka riri ku riyoboye igihugu batishimiye umushinga w'itegeko ryo kuzamura imisoro bigatuma bigaragambya bamwe bakaburiramo ubuzima bamwe igihugu cya Kenya bakaza kuvaho bakarasa bamwe mu baturage bakabatera ibyuka biryana mu maso rero byatumye perezida wa Kenya ariwe William Ruto avuga ko bidakwiye umushinga w'itegeko rero arawuhakana gusa nyuma y'ibyo ngibyo yaje gutangaza yuko yari yaje gutangaza yuko igihugu gikeneye inkunga ubyane bajya bavuga ngo na gihugu kigira kiba gikeneye ibindi bihugu yavuze rero ko avuga ko iki gihugu kigomba kuguza amafaranga menshi kugira ngo yunganire guverinoma ikomeze yiyubake nyuma yuko abigaragambya abanze umushinga w'itegeko ryo kuzamura imisoro urumva rero we yavugaga yuko imisoro amafaranga azava mu misoro abaturage bazajya batanga wenda no govuga ko yazamutse ikagera ku rwego rwo hejuru n'umunde barasanzwe basora ariko yarazamutse igera ku rwego rwo hejuru rero bituma abaturage bo muri Kenya bigaragambye rero yavuze yuko baziguriza yavuze yanavuze kubera izo mpamvu Ruto yavuze ko agomba igihugu cya Kenya kigomba kwiguriza miliyari zirindwi z'amadolari ya Amerika kugira ngo yunganire guverinoma iziba icyuho cy'ubukungu ifite benshi rero nabonye arimo wenda uretse ko arimo no guprovoka bagiye bamushinza ko muri kuri ku ngoma ziwe mu gihe amazeho ingoma yiwe yaranzwe n'ubuswa yaranzwe na ruswa nyinshi urumva rero bafite impamvu wenda barimo kubivuga nge simba hari ariko amakuru agenda atangazwa rero we yavuze yuko agomba kubivugurura yashaka kugira ngo abaturage basore bareyo ko bagerageza igihugu kugira ngo kive muri crise cyangwa se munuza kizamuke mu bukungu yavuze yuko rero niba iryo tegeko nshinga baryanze ryari ryatoje kuzamura imisoro bagomba kwiguriza amafaranga kandi sitiri urumva n'umuntu azava mu baturage n'ahandi azava rero uwo ni William Ruto na hari hamaze iminsi ari imivundo rero imivundo navuga ko yatuje ariko nyuma yo gutuza yanatangaje ibi ngibi bavuga yuko bagiye gufata amafaranga agera kuri miliyari zirindwi kugira ngo azabafashe mu bijyanye no kuzahura ubukungu bw'igihugu hari umumama witwa nago nibuka izina rye neza wibarutse umwana yagiye kwamamaza umukandida w'ishyaka rya FPL His Excellency Paul Kagame ukiyoboye rero uyu mumama witwa wa Maria Noela byabaye ku wa 28 Kamena 2024 ubwo umukandida wa FPL Paul Kagame yiyamamarizaga mu karere ka Rusizi wari witabiriye iki gikorwa yitegura kwakira no kureba chairman w'umuryango wa FPL yafashwe n'igise bitunguranye ajyanwa mu bitaro bya Gihundwe mu karere ka Rusizi abyara umwana w'umukobwa amwita izina yakuye mu ndirimbo ikunze kuririmbwa kuririmbirwa His Excellency Paul Kagame rumva rero kuri wa gatandatu rero kuri wa gatandatu ego ku ya 29 Kamena umwaka w'ibihumbi 2029 isaha ya saa yine isaha ya saa kumi n'imwe z'umugoroba umugore ubwo yibarutse umwana mu karere ka Rusizi nk'uko nari nabivuze rero yasuwe n'abantu batandukanye bamwe ishyaka rya FPL bamushyira abona ko bamuhembye neza cyane Pampex afiye igikoma nk'ibisanzwe mu muco nyarwanda ko dusanzwe tubikora navuga rero ko ni ibintu byiza byo kwishimira nyuma yuko hari n'uwarusi n'uwe muhanga nk'uko nari nabikomojeho we wibarutse umwana yagiye kwamamaza His Excellency Paul Kagame we akanamwitirira umwana we akamwita Mwizerwa Ayani Kagame umva rero ni ibintu byiza birimo kubera amahangaha mu kwamamaza His Excellency Paul Kagame cyangwa se no mandi mashyaka Green Party cyangwa se umukandida wigenga rero reka mbashimire cyane wowe wavuze ngo reka nicare ndebe ikiganiro ijisho ry'ubusesenguzi nubwo uyu munsi nari njyenyine ariko
byari byiza cyane ndizere ko byari byiza cyane ndashimira abo mbona baduhaye ibitekerezo nubwo umwanya mbona wabaye mutoye tutaribuze kubasha kubisoma mushimire cyane rero wabashe gukurikira ikiganiro ijisho ry'ubusesenguzi ndabizi abenshi nago babonye umwanya wo kujya mu binyamakuru ngo basome tuba tubashije kubabwira amakuru abayiri bavugwa hirya no hino mu Rwanda cyangwa se no hanze yarwo reka nange rero nishimire nange wateguye ikiganiro ngana kibagezaho nashimire na ekipe tekinike yose yamfashije kugira ngo muze kubona amashusho meza amajwi meza mbashimire cyane irimo Dani irimo Boy Shopper irimo Gigis n'abandi bose bari babiri inyuma mbabwira ngo murare neza murara haryana ciao ciao.